Tuhute tujenda tuwafuga. Umva reka wabizu kuri mashami na mugea ntishaki ndi staff. Umunye zamu wa mugumisho unje na mwiru kana. Na chivazo. Umunye zamu na chivaza fiti. Onezime na anje na mugumana. Na chivaza fiti. Kabiri, maka na karuno na. Na gumana karuno kukaru mwana, maka kajenda kashaki chipi. Karuna rachari. Chiryo na Rutanga na Derike. Batatu bose. Mujye mumenye ko abakinyi nabwo badapfa. Uretse gato batatu bose. Oya kare kare kare. Wakwiruka nuvuga nabo yashaka. Uwo Chiryo niba nitwa Chiryo wewe wanamwiruka nabo. Yitwa Chiryo nyine. Gade bamwita niyo saba gade no kujya gusanya. Yitwa kuna mwita Chiryo. Ya wivaho no kurya gusaba garakina. Samuel ibya bintu. Samuel. Ari na muri kiyovu barishyuza na babo atenge bakije. Na babo umuntu utara ko. Uwo Chiryo nawe atenge gimuraga umwana. Umwana urucaca si wabo duni mwene wabo yakinye urucaca. Hanyu ba rero ubwo abo batatu ari ari kubwa imana oya ari kwitonda yahagu. Kwitonda ari. Samueli? Samueli yahaguma. Ne Amosi? Durangwa Amosi. Yagenda. Amani? Unamukubita n'inkoni. Ubwo ni wa defense ari mafite. Ubwo washaka ariko washaka barushabo. Amani warakabwiza ko wagira ngo yaranagiye ahari. Wahita ushaka ba defense ari barushabo bose kuko abo ngabo nta bakwiye kubanzamo muri police. Niyo ni babiri. Keretse se bara benche. Ndize Samuel ko bara ba benche ri. Pe na ba benche. Kuri police ikomeje. Kuri kabiri twavuze ko bose bagenda. Kwitonda ni mwiza. Kuri kabiri nyirasizeyo kwitonda karuno karino wa karuno wa musizeyo. Shamikao. Eh shamikano amushakira muri batatu amushakira umukinyi mwiza nka mu mucyo naganije urunka batwarira icyarimwe Rayon Sports iri guhebye kandi na Rayon bara bashyizemo bose bazarwane ku isoko babagure babagure bashya amafaranga akaseri agati mu kibuga ruto Zidane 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 yagoma mu ndamwemera gira ishyaka cyane uramubona ko ajya no kuyamba defense Zidane wajya ngo niye ahubwo ahubwo bamuhe ni ranka bamugire se oya wundi Zidane ni nawe akabaye asimbura baba Savio babeshya be ni nawe kapiteni nawe kapiteni uri aho ri kapiteni oya Zidane Zidane uramubona ko iri mishya kaka bari fite rya police aha tujye hagati urutonesha eh nawe ni muto ntacyo namu pasi pasi nawe sawa Eme batije ari kurunda runda Eme yagenda witonde mu bijyanye n'ibyo bintu byawe uraza kwisanga ukeneye babandi baza baza gukinana na pasi usanga uri kugura imyanya iriho y'abantu benshi wagize uwo wirukana hagati ya pasi na rutonde n'icyo ko nazidana hari ubwo najyana rutoresha ko pasi yakinye imikino myinshi kandi nawe imyaka ye urabona ko na match yakinye police ntacyo umushinja pasi aha seruide seruide yirukana cyane mwagiri nanagiye nazagaruka nanamubaza n'uburyo yaje mu mwagiri ariko ba seruide buriya baza mwagiri nawe na hari n'ibyo bya bya bindi twabwo mu makipe oya mwagiri wowe mwagiri nahambiriza nanjye rwose reka nkubwire nawe oya wanze uvugi reka nanjye nkubwire ntakubeshye ibyo aya ni wa ndo atubira ngo nudukufura twaboneka ejo nindera ni umuntu twaburaye turamukuyemo haridi nabaze ku njamwe nudukufura twashizeyo kugufura twaka nange nabwo zikinjira aha Savio Abedi umva sa oya Savio banza uvuga uti Abedi sinamwiruka nabo namwiruka Abedi yahagumba akuki nawe yagenda yirukana cyane Eric Pasiko bavuye muri Yonsaba Wavuye muri Espoir. Ariya nawo mashami nawo ndamunenga. Chikuma. Nyamurangwa ubwo na. Nyamurangwa nawo ubwo ni makaseri twa ubwo nawo makaseri yirukanye ronda cyangwa. Nyamurangwa bose cyago. Nyamurangwa. Ariko ronda cyangwa makaseri ngomba kubagaragoma. Nyamurangwa. Ko mbona ibyo bintu uri kubaka by'abantu by'imyanya erika ndi nacyo police yazize. Zizije ndo yuzuye. Abantu nk'abarindwi ku mwanya umwe kandi bose nta nurushundi bose bajya kumira kimwe. Abo banyamurangwa abo bakayita babo babatiza. Nabamugenzi hambiriza abasumayira moro nawe yirukana cyane tagubano boro ugenza hantu ufite amafaranga ni mu kinyo ko gukina Didier ukene bwateye Didier ba Didier aracyari mutwe wa mugumana wane no mukinyo ndetse simvura yagize ubundi Didier ni mubi ni sabo se nabo ngabo chikuma oya nawe yagenda ariko se cyane na ko mubamaze mu abanyamahanga chikuma so abanyamahanga none se police zagura abanyamahanga burya ni kibazo yagize nayo nuko nawe ubuyobozi bwayo igendera kuri apeli nitegereje kwa peringa imenya kwizagura abanyamahanga naje mpamvu ni nama burenga za nama burenga tavuga ati mashami ni mu murenganya niyo abantu bagera kuri politique ya APR mashami aratungurwa ntese uragira ngo agire ate koko bazanya abanyamahanga amaze kuza bakiri 30 sibyo batangiye kugenda gutiza bahoze abo banuza banuza Dominique batiza ba Aime kubera iki Isoje yaruzuye babandi bajya gucengeramo kugyanga abacengeze ariko nge nakwirukana cyane nkihenga ari ubuyobozi bwo ntitwabwirukana wabwirukanye bwose nabavandame nkabirukana kandi atangiye kuzamo na bagatete sagatete urajya hehe wawe ikipe ho gushaka kuko yiyubakira imiragura abafana iragura abafana idatsinda
Je bari bamaye umweto za Rwanda National Police kuva ku umweto umupipanaro umupira Rwanda National Police ariko igi police igi police cyacu kigiye guko tiri ku murongo tukemera cyane ubundi bavata umuntu utoraguye ahantu gato mwambika ibirango bya police ugukabya nk'amashaka ya kera none no gukabya nk'amashaka ya kera ubwo rero nibyo bagerageze biyubake twavuga ko byarangiye sereho nida cyangwa urabona yiyikamata muri phase retour imbere ya gasoke urumva stade yacu twadukinira hi bari imwe kandi igitego kimwe nundi yakibona gusa ariko ikintu nabonye mu Rwanda ni nayo mpamvu ubona batoza benshi bahihibikanira kugarira ngo batakintsinda batakintsinda barabizi ko kubona igitego mu Rwanda ari intambara kukibona iyo wakibonye kugira ngo bazakikwishyura biba ari intambara ari nayo byabaye ku munsi w'ejo nyine kwa kwanuza ariko igitegekimwe no kugurira ko muri match apel bakinye match ibiri ubusa kumwe kimwe kibari gikeya ariko nanone gasogi nabonye gasogi ibintu byo kuvana namo ishobora kuba ibishoboye ezikugarira kabese ze gukina mu nejo nibyo yikindaga byo kwa ejo bose babonaga kikina management ya match ahubwo nanone nkongera nkibaza uziko gasogi nayo muri ya zone mbi yo kumanuka nayo twibaze byayo tukabyibaza kutari abasefu kandi zakina na Sunrise mu mpera z'iki cyumweru Sunrise irayikubitira Kigali barakinira ni Kigali ese gasogi irakomeza umurindi kuko nurumba nyine irashaka ikeneye intensity yari ifite ku mukino wa ninjoro ishaka kugera ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro ni nayo ikeneye kugira ngo ibe safe mu kicuro cy'ambere irabimanajinga gute rero kandi fita peri ku mukino uzakurikira ndavuga waki wa champion ibyo byose rero ni ibintu byo kutazajya natugaruka tuzayigaruka iyo mikino twumve bisenga imana gestion kandi turaje duhita twerekeza kuri Rayon Sports rwose bavuga bati mutubwirerewe na Bugesera n'amakuru ari muri Rayon tugiye kujya ariko twumve uburyo uyu mugabo yanyagiwe aremera kihangana iyo umugabo yakubiswe aremera kava yakavuga urugamba rwakunaniye dore nuko sicyo gisubizo cy'umusa nuko Eric Nshimiyimana ajya kwirukanwa muri Bugesera byagendaga kandi nuko umuntu agenda agahereza Jabiri umuntu utamenya kwihagararaho ngo asobanure icyamubayeho nabo abantu bageraho bakavuga bakamufata nk'akahebwe bakamuca bakavuga bati umutoza n'umuntu udashobora no gusobanura umukino yakinye n'ibyamubayeho n'ibibazo afite n'ubundi no mu kibuga bagahita bamudekarasa oya mashami yisubiyeho nubwo tuvuga tuti se ariko nge na ndacyampa amahirwe yo kuba yatoza n'umutoza ko ntari muri polisi reka twumve rero bisenga imana geste rwose icyo yabwiye itangazamakuru nyuma y'uyu mukino ni bisanzwe umupira w'amaguru ntekereza ko akazi k'umupira w'amaguru iyo bitari kugenda neza utari kubona resulta ni bisanzwe umupira w'amaguru ntekereza ko siyanse nk'izindi zose umupira w'amaguru siyanse nk'izindi zose nukomeza tukora turebe ko dushobora kubona natwe intsinzi ntekereza ko wihuse cyane kuvuga ngo bira yacu ntago ari nziza reka dutegereze hari umukino wo kwishura ushobora kuduhereza kalifikasiyo hanyuma hari hacyari n'imikino ya shampiyona nayo ntekereza ko icyo kibazo umuntu ashobora kugisubiza neza byibuze shampiyona irangiye na pisikapu irangiye neza kuko nibo baraba barakurikirana kese yabo banza umenye kwanza bagiye aho gose tubizi ko bagiye uko baragiye ndumva ufite amakuru meza icyo bita staff technique niki gute wabisobanura gute ubusanzwe umutoza mukuru niwe usobanura ibijyanye umutoza mukuru ntago ari we wenyine ushinzwe ekipe staff technique iyo dutsinzwe dutsindira hamwe iyo dutsinze dutsindira hamwe ibyo navuga nawe nibyo yavuga ntekereza ko nta kibazo kiri azongera kuvuga polisi itsinze ntekereza ko kereka niba ari byo byifuzo byawe ari byo byifuzo byawe byaba byiza kubera ko wifuza ko polisi izatsinda amen imana ishimwe kandi yumve ibyifuzo byawe ntekereza ko ikibazo cyo kuza gutanga interview agize ikibazo se arwaye se atari ko bimeze uyu munsi ubizi gute gutari umuganga yatoje koce yatoje ashobora kuba yatoje ariko adafite ijwi no kuri Bugesera yari yasaraye wowe kuri gorira ntekereza ko ibyo ngibyo ntago tugomba kubi sintekereza ko ari ngombwa ko wabimbaza ntekereza ko icy'ingenzi ari ukumbaza ibyavuye mu mukino nkagusobanurira ukabyumva neza ibyo twakinnye nibyo wari ukwiriye kumbaza ukanambaza byibuze ibyo tuzakora kugira ngo tuzabashe gutsinda aho kumbaza ngo naje kuvuga
kuvuga umutoza mukuru yaje kuvuga icyo si kibazo nta ntekeza ko nta kibazo kirimo aha bisenga imana juste ati nase rwose nubwo zongarorenza ariko icyo ni ikibazo wenda ari ikibazo iyi kibazo gikomeye yajya gusubiza ibyo utaza kubona ibisubizo urumva rata Faustinho umutoza utinya urya no kurugamba nge n'ingabo zijya zitsindwa ariko umuvugizi wazo areba ibintu avuga nyine ntago ajya kuvuga ngo niyo zaba ziri mu marembo yaravuga ati twakoze niyo mpamvu niyo mpamvu ejo twavuze tuti Rayon Sports niyo ifite umuvugizi niyo byagenda bite ari watsinzwe ku rugamba kandi rwose igihugu cyagiye yahunze aba itangaza makuru maji twakoze ro pri tactique ngo ro pri tactique rero ngo nugusubira inyuma ngo bazagaruka umuntu yagutikuye ariko no kubaga ku rugamba bashami nange nanga umutozo udashaka kuvuga none uvuga iki none mutangaza ni wabonye ejo mutangaza ni wabibonye ejo sashaje ko nase nigende sinari no kuhege ngenda kubwiye ngo interview yaje mu mutozo urambira none yaje umutozo wungirije kandi umutozo uri arekira suratsinze uzamuye ntugunusha kuvugisha abanyamakuru ahubwo abantu bagategereza iminota 30 umutoza n'ashonje sina mwuka afite utoje miro sibyo rurenza abaza se warasara yusara kuri match imwe ebyiri eshatu gestere abesha giye avuga ati umutoza n'abari aba batoza aba batoza niba babanyamwuga niba wabikira bagomba gukosora niba watsinzwe uzuvuge impamvu watsinzwe niba watsinze uzusobanure ugaragaza amaranga mutima umutoza utavuga se wakurikije principe ya kazungu yavuze ati umutoza utawatsinzwe baje kuvuga iki none se ndakurikije none se umuntu watsinzwe nasobanura icyatumye atsinzwe nakurikiza principe yese niyo yitangazamakuru se itangazamakuru ni irikeneye abaza bagasobanura ibyabaye n'ibyo bazakora kugira ngo rubanda rubategezeho amakiriro rumenye ibijya mbere banagerageze nimba umukino urangiye n'abakora ntacyo ntabafana mfite njya kubwira reka nohereze uwo nshatse wenda n'ubundi polisi ntabafana ifite ariko banagerageze nimba umukino urangiye nimba bahetse bakora inama ntawamenye iminota hafi 15 ku mukino ukurikireho nimubona tuvuge nko kuri gasogi nimubona kirasaje nimubona sasha ariwe kirasa yohereje uzamwihorere mujye kwirebera kenisi nubundi amagambo ya kenisi aruta ya wese we shyashya aruta ya we shyashya ko ari ibyo byo nawe yanze kuvuga ibyo umupira nabyo ndabona agiye gutwara yanze kuvuga se oya yanze kuvuga se oya buretse gato amakuru yo hafi savuga ko yanze kuvuga kubera iki kandi yatsinze akayakubera neza oya byihorere nawe nakamugaya ahangaha yaramaze igihe yanze kuvuga oya byihorere ngo ntabwo mvugisha abanyamakuru ngo harimo ngo abasigaye bamvuga nabi siyo mpamvu hari indi oya ko nako nakanenge none si ibyo none se ntawe yavugishije ku rundi ashaka kuba gutaka amakuru nanjye nashatse kumwegera muri VIP ngira ngo wenda mwabirangije naho ngo byihorere yavuze ko nanze nanze kubitinda ariko nabyo ni oya ariko nako nakanenge reka uvuga nabi se ntiwabisobanura dore ubwo bwoba nibwo nanga namwe niba nawe hari icyo ubunenge ukagira bugenere interiviyu ngo mwebwe ashobora gushaka bazagutaka kuza kubavugisha none uravugisha ushaka bazagutaka se n'ubusimu bazagutaka reality ni amakuru ikipe ni impanuka bazagutaka kenisi ejo yeranye abanyamakuru bake ngo nibashaka ngo bari bamutaka ngo sinza hariya ngo hasigaye ngo harimo abamvugana urashaka ngo gutaka iki ugura watsinze niba watsinze turataka gasoki turataka wowe icyo mvuga njyewe icyo mvuga nuvuga ikipe uyishaje none se Leonida abantu bose bajya bitwaza kuzaba bavuga ngo igikombe ndaseshe ngo ikipe nyivuyemo sibyo ejo wagaruka mu gikombe cy'amahoro ukaba uri kuvuga ngo ugiye gutwara finali kuvanga amadosiye byo gusesa ko byagiye nyine none se niyo mpamvu ngo yanze kuvuga ngo ni bamwe mu banyamakuru ngo bamuvuga nabi cyane cyane ngo mubaze ibibazo bikomeye ngo nanjye ndimo buriya ariko sinari mpari nuko ariko rero icyo mvuga ni kimwe wowe se ngo azajya agenda abavugisha none se ubwo uzajya ubabwira baze muri press conference ntukajye uzara ku kibuga ahubwo bajya kuri ofisi ntabwo nabishyigikiye rwose ni ibintu reka iyo waje ku kibuga uba waje mu kwa rwanda no kumanuka uvuye muri tiribine uza wegera abanyamakuru hariya uba ushaka kugira icyo utangaza none se kubera icyo ushaka guheranya abati oya ikiriho none se yakuvuga neza yareke nguha twaganirije sasha atwegereye urabizi hari abahasirise imbavu ariko icyo akora ni iki ni ukunyuzamo ijisho kuvuga ngo kanaka yavuze n'aba ahangaha akareba akavuga ati niba baba batatu ntabwo uri bujya muri press conference ubwo abanyamakuru batatu ngo mwese mugende ariko ngewe akavuga ati rero reka niyerekane babiri ati shaka uko usigara bariya babanza bagenzi ngo ndabahe interiviyu avuga ibyo abandi bashaka ko uzamuvuga neza nyine ariko ikintu cyanyoboye ni ukuri kw'imana iyo aba ba perezida b'amakipe yacu
babona chairman w'ikipe ya APR Football Club Colonel Richard Karasira cyangwa chairman w'utanze urugero rw'Isa Fidèle oya avuga ikiganiro runaka atajunjwe nyamara chairman ibintu chairman wa APR yavuze rwose twe turabona atari ukubimeza ahubwo wenda bimeze gutyo tuvuge nko kuri ruriya rugero rwo kuba APR ifite abafana benshi turavuga tuti rwose chairman angaha baramubeshye cyangwa se ntago ari byo ubwo harya wowe ense oya agafuretse gato nurenge kuri chairman agafungura imiryango y'ishurunye akavuga ku munyamakuru wese ahawe karibu kandi ndanabaganiriza wabona mvuze neza utaravuze neza ibyo nashaka byo Jean Fidèle kwa abantu bahora bamuvuga na bavuga nyine bitewe nuko wenda babona ibintu bitagenda neza niba Rayon Sport yatsinzwe bakavuga ati President Jean Fidèle tubikugeretseho Juvenal tukavuga tuti Juvenal ni wowe wishe Kiyovu urayizengereje uyigize uburere ariko wamutunga mikoro akagusubiza ibyo umubajije none se haji wamubwira ati dure harya ensemble citoyen umuprezida w'ikipe runaka utavuga chairman wa APR yavuze abantu bakaba bavuga bati ibi chairman wa APR yavuze wenda turabona bitahuye nibiriho kandi nawe akabyakira kandi akabyakira undi muprezida w'ikipe utakira ibyavuzwe ni prezida uzaje no kubaza chairman wa polisi impamvu batsindwa kutajya kumubaza chairman wa polisi nje simuzi cyane kuri okesa ariko ntabwo ari byo rwose kuvuga ngo uragiye ujya mu nyamakuru yavuze nabi uri Yesu Kristo se kwari w'abantu bose ngo bakora ikipe ya Rwanda sitangaza makuru rya Yesu itangana no kuri Yesu Kristo rigari n'abatamusingiza Yesu Kristo arimo abatamusingiza kandi Imana ni hiti bakubita icumu ngo buryo umunyamakuru ukiza kuri Kenneth umunyamakuru wenda yakuvuze nabi ushaka kujya mu nzego zibishinzwe ukavuga uti ndamuta arambeshera arimo arambeshera ukegera ubuyobozi bwe ukavuga uti uyu muntu n'ubuyobozi ndetse ko bigoye cyane nawe mukamwegera oya cyangwa se ukaza none se ubu ngubu cyagiye ko yavuze ngo Leonidas ngo niwe uvuga ngo amakipe ngo amatoya ngo n'amakuru ko nari impari se ko wabivuze nkabyakira ntitwabivuze ko mushyigikiye ko twari igikombe ejo rwose ejo niwe wari warukoroshe njyewe burya nemera gufesinga n'umuntu ibyo kuvuga ngo ndajya kwihisha ngo umuntu ngo naramuvuze ngo ndajya kumwihisha si byo namuvuze bitari byo nibihe imba wize neza ko ibyo kuri Rayon Sport twira kuri yo siva kuri gasogi va kuri gasogi yaratsinze kandi felicitation Kenisi ariko reka guheranya abanyamakuru babiri batatu ngo nibo nshaka kubwira nushaka kubabwira ujye wajyana ku cicaro cyawe nuka juzara ku kibuga sawa ariko yabwiye radio ye niba ari radio ye ntabwo yari irimo ahubwo nari yamajaje radio ye nayo irakunkumura ariko yo yibishatse se ni mpamara ngo sanga ngo ari radio ngo itangaza igihugu cyose itangaza igihugu cyose twe ni